Uburinzi bw'Imana bukomeye buhoraho ibihe byose. Imana yarinze Uwicyeza Pamela ubwo yakoraga impanuka ikomeye cyane, ariko kandi nanone Imana mu by'ukuri yabanye nawe iramurokora, ariko kandi ntiyamurokoye wenyine, ahubwo yamurokoranye n'abo bari kumwe. Ngira ngo ni ikintu gikomeye cyane Imana yakoze. Ngira ngo Pawulo mu rwandiko rwa kabiri yandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo w'8 yarababwiye ngo mene data ntidushaka yuko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Aziya, ko twaremerewe cyane kuruta ibyo dushobora, ndetse bigatuma twiheba ko tuzapfa. Twibwira ko duciriweho iteka ryo gupfa kugira ngo tutiyiringira, ahubwo twiringire Imana izura abapfuye. Yaturokoye urupfu rukomeye rutyo, nanone iracyaturokora, kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora. Mu by'ukuri ngira ngo uyu Uwicyeza Pamela Imana yamurokoye urupfu rukomeye, kubera ko iyi mpanuka hari ntabwo abantu bamenye ibyayo, ariko Satani yari yamusabirije ngo amutware binyuze mu mpanuka. Icyakora Imana yagaragaje gukomera kwayo, kubera ko inshuro nyinshi umunsi ku munsi Satani aba yaduteza imitego myinshi kugira ngo abashe kudutwara ubuzima. Ariko Uwicyeza Pamela uyu munsi ari mu mashimwe akomeye, aho yagize ati twari mu modoka ndetse yari atwaye, hanyuma imbere yabo hari igikamyo gitwaye ibyuma, hanyuma gisa nkaho gisubiye inyuma, ndetse ngo bari muri ambutiyaje. Hanyuma areba uburyo ki ari bukate ngo ace mu kindi cyerekezo, abona naho hari kuvayo imodoka. Aravuga ati twarasinziriye ndetse na bagenzi banjye, ndababwira nti nimuhumirize dupfe tutareba. Hanyuma icyo gikamyo cyasubiye inyuma, gisa nkaho cyabuze feri, hanyuma gisubira inyuma. Hanyuma mu gusubira inyuma ngo yarabakubise. Ibakubise rero bahise ngo bakanguka cyangwa se bakanura, barareba. Mu gukanura rero ngo yahise ahindukira areba abo bari kumwe inyuma mu modoka, arababaza ati muri bazima? Bati turi bazima. Nawe yirebye abona ntacyo yabaye, atariko natekereje ko ahari ndi gupfa nkaba ntari kubimenya, atariko nkomeje kwitegereza mbona ndi muzima ntacyo nabaye. Mu by'ukuri akavuga ko ari urupfu rukomeye Imana yabarokoye, nk'uko Pawulo nawe yabyanditse abyandikira Abakorinto, avuga ko Imana yabarokoye urupfu rukomeye, ababwira iby'amakuba n'ibyago bagiriye muri Aziya. Ibi ni Pawulo wabivugaga, avuga ko Imana yabarokoye urupfu rukomeye, nanone ikibarokora, ndetse ko biringiye ko izakomeza kubarokora. Ni nako biri rero kuri Uwicyeza Pamela, umufasha wa The Ben. Imana yarinze urupfu rukomeye cyane, kubera ko Satani we yari yamaze kubasabiriza. Hanyuma bamaze gukanguka babonye ari bazima, nta kibazo na kimwe bagize. Ati rwose Imana yaraturinze, kubera ko twabonaga ibyacu birangiye, ndetse nta kubaho nta kurokoka turi buze kugira. Ati cyakora twatunguwe no kubona Imana iturokoye, ntitugire ikibazo na kimwe duhura nacyo. Ndetse kandi umushoferi ngo wari utwaye iyi kamyo nawe yasohotse yirukanka aza kureba, kuko nawe yari azi ko ngo yatwishe yaturangije. Hanyuma asohotse nawe aje kwitegereza asanga turi bazima, nawe yaratunguwe afatanya natwe gushima Imana. Ngira ngo ni ibintu mu by'ukuri byiza cyane, kubera ko kumva ngo ikamyo yari itwaye ibintu by'ibyuma by'amaferabeto igasubira inyuma yabuze feri, igakubita imodoka abarimo ntihagire ukomereka, ntihagire ugira ikibazo. Mu by'ukuri ntekereza ko ari ibintu bikomeye byo kwishimira. Buriya Imana nyine igenda iturokora impfu zitandukanye. Ni nako Pawulo yavuze ko Imana iturokora impfu nyinshi, Imana ikagenda idusimbutsa impfu nyinshi. Ngira ngo nawe nuza gusubiza amaso inyuma uraza gusanga hari impfu nyinshi Imana igenda igusimbutsa. hari imitego y'umwanzi Imana yagiye igenda ikurenza,
Satani yagiye aguhiga umunsi ku munsi, Imana ikagusimbutsa impfu. Kandi inshuro nyinshi mw'abantu mwe, hari igihe rwose umuntu abona urupfu yarugezemo pe, kubera ko Pamela aragira ati urupfu twabonaga rwadusatiriye, ndetse yewe mbwira bagenzi banjye nti nimusinzire dupfe tutari kureba, cyangwa se nimuhumirize dupfe tutareba. Iyo umuntu ageze aho ngaho, aho avuga ati dupfe tutareba, kandi koko akurikije ikimodoka cy'igikamyo cyari kimuri imbere kigasubira inyuma kikabakubita, akavuga ati rwose Imana yaraturokoye. Mw'abantu mwe, icyo gihe umuntu urupfu aba yarubonye, kubera ko tujya tubibona henshi ko impanuka nyine z'ibi bikamyo binini bigenda bikora impanuka zigahitana abantu, ugasanga bagonze abamotari, kubera ko nyine Pamela yagize ati iyi kamyo yari ndende cyane, ndetse yari nini, twe twarirebaga turi mu modoka tukabona iradusumba cyane, twabonaga ko dupfuye birangiye, ariko Imana iraturokora. Buriya rero mw'abantu mwe, iyo Imana ikurokoye, ikurokorera kugira ngo uzayikorere, ibigira ngo iguha andi mahirwe, irebe ko wayikorera ushyizeho umwete, kugira ngo ahubwo izakwishyire udafite ikizinga. Imana igusigariza iki rero? Igusigariza imirimo myiza iyo yateguye kera kugira ngo tuyigenderemo. Nujya ubona umuntu mukorana mu kazi apfuye, ukabona uwo mwabyirukanye arapfuye, ukabona uwo mwiganye arapfuye, uwo mwari muturanye se, jya utekereza impamvu wowe usigaye. Ahari rimwe na rimwe hari igihe utamurusha gukiranuka, hari igihe utamurusha amashuri, utamurusha amafaranga, utamurusha icyubahiro, ariko Imana ikakurokora ikagusigaza. Tujya tubona ahantu impanuka zabaye abantu bagapfa, ariko abandi bakarokokamo. Uba ugomba guhita wibaza ngo kuki njye ndokotse muri iyi mpanuka abandi bapfuye? Ibyo bintu tuba tugomba kubihereza Imana icyubahiro, ndetse tugakora ibyiza kugira ngo ubwo Kristo azaza azasange imibiri yacu ndetse n'ubugingo bitariho umugayo, kugira ngo Kristo nahamagara amazina yawe nawe uziyumvemo. Hanyuma rero twifatanyije na Pamela Uwicyeza gushimira Imana, ngira ngo Imana ikoze ikintu gikomeye. Urumva ko uwo mwana bafite, Imana imugaruriye umubyeyi, yewe Debeli nawe kumva iyi nkuru y'incamugongo byari kuba ari ikintu gikomeye cyane, ariko hano rwose Imana ibikoze ikintu cyiza ku buryo bushimishije. Rero reka tuvuge ngo n'ubundi Imana ikomeze imurinde, ariko kandi nanone atekereza impamvu Imana yamurokoye uru rupfu. Gusubira inyuma kw'ikamyo yabuze feri ikakugonga ntugire ikibazo, harimo imbaraga z'Imana zikomeye, si kubwe, kubera ko we yaravuze ati nashatse gukata mu wundi muhanda, mbona nibyo byaduteza urupfu noneho rukomeye, ati naremeye, turahumiriza, turavuga tutireka duhumirize bibe tutareba. Aya ni amagambo Pamela yakoresheje avuga ati twarahumirije rwose. Hanyuma mu gukanguka mpindukiye ndebye bagenzi banjye inyuma, numva nta kibazo bafite, ndababaza nise muri bazima? Bati turi bazima. Ati rero ibyo bintu byankoze ku mutima, mpita mbona ko ahangaha Imana iturokoye mu buryo budasubirwaho. Ngayo nguko rero, ubwo hari abandi bo bakoze impanuka bahasiga ubuzima, reka tubifurize iruhuko ridashira, ariko kandi nanone ababuze ababo nabo tubabwire gukomera, kubera ko mu isi niko bimeze, turi mu icumbi, isaha n'isaha iyo Imana yabyemeye icumbi urivamo. Ariko kandi nanone iyo uwawe agiye, isomo risigaye cyangwa se biba bikwiriye kugusigira isomo rikomeye, umukoro ukomeye uba usigaranye, ni uwo kugira ngo ubashe gukora ibyiza, kugira ngo ubwo Imana izavuga cyangwa se urupfu ubwo ruzaza, ruzasanga witeguye, umutima wawe utagucira urubanza mu maso y'Imana. Imana ibahe umugisha rero, mukomeze mugubwe neza. Hanyuma abarwaye nabo ndabizi ko hari abadukurikirana bari mu bitaro barwaye, n'abadafite ubushobozi bwo kwivuza, abarwariye mu rugo, ndetse n'abandi bose batandukanye badukurikiranye batameze neza ku mpamvu z'ibibazo byinshi duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Sinareka kubabwira nti mwihangane, uko biri kose Imana izabagarukaho ibintu bigende neza. Ntugende rero udakoze subscribe, kugira ngo inkuru zacu zijye zibasha kukugereraho igihe nta kibazo n'iki na kimwe. Mwari kumwe na Dani, duhurire mu nkuru zacu ziri imbere.